Murakaza neza, turongeye kubishimira cyane. Iyi ni inkuru nziza, ni ukuri kw'Imana, ni impamo y'Imana. Inkuru nziza ku Rwanda no ku bakunzi b'u Rwanda. Murakaza, murisanga. Ibyo byose babitahanye. Hari n'amasezerano yasinywe y'ubufatanye bw'u Rwanda na Turukiya mu bya gisirikare. Hari ibintu byinshi byahakorewe, aho twabonye Afande General Mubaraka arimo gusinya amasezerano, aganira n'umugeneral wundi wo muri Turkey. Nk'uko yabivuze, umuntu wakiriye iyi export cyangwa se imurikagurisha yavuze ati hari ibihugu 120, ariko ubu tuvugana ni umunsi wa mbere wayo, ariko icyo nshaka kuhatangariza ni uko hari ibihugu byinshi byo mu karere, ibihugu byinshi byo muri Afurika bititabiriye iri murikagurisha. Ushobora kwandika muri comment. Hari uwanyandikiye mu kanya, maze dukorana, amubwira ko byanangaje ko hari ibihugu byinshi byo mu karere bitabonetsemo. Aravuga, "While that is not bad for our country," ngo ntabwo ari bibi ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, kubera ko bazajya kumenya ubu bwenge twebwe nk'u Rwanda cyangwa Abanyarwanda hari ahandi tugeze cyangwa urundi rwego tugezemo. Hari nk'ibitwaro cyangwa intwaro dushobora kuba twaguze bazabona bibagoye nyuma y'imyaka nk'itanu, nuko yambwiye. Nawe ushobora kwandika ibyawe, ariko icyo twifuza ni amahoro, kugira ngo n'izi ntwaro si izo kurwana, ahubwo ni izo kwirinda, ni iza defense. Niyo mpamvu bavuze ijambo ryitwa defense. Defense ndaryubaha cyane, ntabwo ari offense, ni ukwirinda. Ahaha, yes. Andika muri comment utubwire, ariko mbere nanone yo kuwandikamo, niba utarakora subscribe, kora subscribe, kanda kuri like, hanyuma ugushyiramo iyo comment. Rero twagiye rero. Ni ukuvuga ngo hari n'izo kampani 1700 ziturutse mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Ibi byose urashaka zo za drones, za air defense platforms zirinda ikirere n'izindi zitandukanye, kandi zigezweho. Hari n'iyo nakorewe ubushakashatsi nsanga ifite agaciro karenze miliyari y'amadolari, miliyari, kandi uyibonye ubona ari isanzwe. Nuko rero sinzi ibya gisirikare cyane, ni kwa kundi njya nihugura, inshuti zanjye zikanganiriza ibya gisirikare, nuko abantu baba barabanye n'abasirikare, no kuba bakunda kwirinda. Dukunda kwirinda, kwirinda biruta kwivuza. Umunyarwanda aho ava akagera naho aherereye hose agerageza kwirinda. Aba nabo nicyo kintu cyabahurije mu gihugu cya Turukayi cyangwa mu Butiriki cyangwa se muri Turkey cyangwa muri Turkey. Rero turakomeza tubagezaho amakuru yose. Mbere yuko dusoza, tuzajya tubagezaho aya politiki, tubagezaho imyidagaduro. Ntabwo ari politiki gusa yo mu karere, n'imyidagaduro, amakuru y'umupira, igikombe cy'isi kiraje, ntazabacike. Amakuru y'imiziki, nko mu kanya turabaha amakuru umuhungu w'umunyarwanda umaze kuba umusitari udasanzwe mu rwego rw'isi, rwego rw'isi yose. Donc is a superstar, yazamuye ibendera ry'u Rwanda hirya no hino ku isi. Ariko mukande like, subscribe, n'izo zindi muze kuzilikinga, hanyuma tujye tuvugana nk'uku tubaha amakuru yose. Mu gihe kitarambiranye tuzajya tuyabaha tunagaragara muri studio, nta kibazo, mutubona bimeze neza, nuko bimeze neza kurushaho. Ariko turabashimira abatangiye gukora subscribe, abatangiye kulikinga, gucommentinga, ni byiza cyane. Yakomeje avuga ati hari inganda zirenga 200 zaturutse hirya no hino mu kugira ngo. zifatanye nabo muri iri murikagurishwa. Rero ni inkuru nziza, turakomeza tubahe amakuru y'undi munsi ukurikiraho wa Saha Export. Turabaha amakuru yose, tubagezaho n'andi makuru, mube hafi, tubihuza n'ibindi n'izindi nshingano, mukomeze mubikunde, amakuru atagira icyasha, amakuru adafite ikosa, amakuru akeye, amakuru agezweho, amakuru atuma tugira ibitekerezo bigezweho bya kimuntu, ibitekerezo bya kinyarwanda byagutse, mbese tuba abantu bari ku isi koko by'ukuri. Kandi turabizi ko muri abantu bari smart mwese, muri abantu basobanutse. Turasuhuza abavuga ururimi rwacu, Abarundi, hari n'Abakongomani bavuga ururimi rwacu, bo ku Minembwe turabasuhuza, turasuhuza Abanyamasisi, Abagogwe, turasuhuza ab'i Bugande bazi Ikinyarwanda, muri Tanzania bazi Ikinyarwanda, n'aba diaspora aho muherereye hose turabasuhuza cyane. Uyu ubasuhuza ni Charles cyangwa Charles Gasana. Murakoze cyane, mugire amahoro y'Imana, mugire umugisha, muhahe muronke nuko.